Mu mabwiriza yashyizweho ajyanye no kwirinda icyorezo cya coronavirus harimo nuko abantu bagomba gukaraba intoki kenshi n'amazi meza bakoresheje isabune. Ibi bikaba bireba n'ahahurira abantu benshi nko mu bigo abagenzi bategeramo imodoka, ku masoko, ku maduka y'ubucuruzi, ho buri ryose rigasabwa kuba rifite kandagira ukarabe ifasha umukiriya gukaraba intoki mu gihe agiye kwinjira mu iduka kuguramo ikintu. Gusa bamwe mu bagenda n'abagurira ibintu mu ducentre two mu Karere ka Nyamagabe nk'aka kagasarenda kari mu murenge wa Tare bavuga ko hari amaduka adafite kandagira ukarabe kubwabo bagasanga ari ikibazo. Haraho ziri ariko hari naho zita. Ubu sano nyine hari yuharewe. Ikibazo kirahari ahubwo batazishyiraho ndumva bo ntabwo bubahereza amategeko bana hano. Ne biteye ikibazo kubera tugomba kwandurira ingwara kubera nta kandagira ukarabe hari yo kwirinda kandi baravuga ngo umuntu agomba gukaraba intoki kenshi gashoboka n'isabune n'amazi meza. Ntazihari nta kandagira ukarabe zihari kubera iyo bazihaba se ntiziba zigaragara. Twebwe twumva nyine buri muryango nk'uko ucuruza wagira kandagira ukarabe ugiye kwinjiramo agakaraba. Iki ni ikibazo umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe uw'amahoro Bonaventure avuga ko nubwo ngo hari amaduka adafite kandagira ukarabe ubukangurambaga bwo kubwira abantu kubahiriza amabwiriza yo kwirinda coronavirus bari kubukora kandi bugikomeje cyane cyane iyo umuntu arenze imihanda minini cyangwa se inzira nyabagendwa ukajya mu makaritsiye hirya turacyabona abantu batubahiriza uko bikwiye amabwiriza. Turi muri kampanye dufatanije n'abikorera kugira ngo bagire uruhare mu gukumira icyorezo cyane cyane mu bukangurambaga bw'abacuruzi kugira ngo nabo ubwabo badufashe kubahiriza aya mabwiriza yo kukirinda. Nubwo bitari byaba ku kigero gishimishije ariko intambwe igomba gukomeza kugenda yiyongera. Birasaba rero yuko dukomeza gushyiramo imbaraga dufatanije n'inzego zitandukanye abaturage bakabigeraho imyumvire buri wese akumva yuko izi ngamba zigamije kumurinda kandi uko yirinda ariko nawe arinda mugenzi we guhura n'iki cyorezo cya coronavirus. Muri aka karere ka Nyamagabe ubuyobozi buvuga ko bugereranyije n'igihe cyorezo cyageraga mu Rwanda bubona abaturage bagenda barushaho kubahiriza amabwiriza yo gukumira icyorezo cya coronavirus bigendanye n'ibihano bihabwa abayerengaho aho amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 16 amaze gucibwa abarenze ku mabwiriza yo kwirinda coronavirus. Mu Ntara y'Amajyepfo mu Karere ka Nyamagabe nari Rukundo Emmanuel Isango Star.